gitondo kandi n'uburi hano. Turagushimiye uyu mwanya twinjiyemo kandi wo kwibuka. Mana turakweretse umukozi wawe dusaba kugira ngo umusingi kandi wongere umusingi, umusingi papa. Ntaba ari we ahubwo abari we. Korere muri we uvugire muri we. Maze icyubahiro cyose kibi cyawe. Imitima yacu turayiteguye kugira ngo twakire icyo tugeza. Urakoze tugukomera amashyi. Amen. Imana ishimwe. Nabonye kuri tanitebo handitse ngo rivayive mitingi cyangwa rivayive moment, ariko niba bitari rivayive cyane kuko ndashaka kwigisha. Igihe ushaka kubabwira cyangwa ko tuganiraho cy'ubutunzi umuntu wese afite ariko atazi kuba afite ubwo butunzi ngo abukoreshe ubuzima bwe bwa buri munsi. Rero na Bibiliya turi gusome cyane cyangwa nta n'iyo gusoma rwose kuko cyakwigisha ikintu cy'ubuzima bufatika bwa buri munsi. Amen. Ikintu tugiye kuvugaho ikintu cyitwa mu Cyongereza cyangwa mu Gifaransa attitude cyangwa attitude. Hari undi twize kubivugaho hano twarara ku gake, ariko noneho tubyakira tukabimenya twese byadufasha kujya mu buzima. Amen. Ni ukuvuga tujya kuvuga ngo imyitwarire, imyifatire, attitude y'umuntu, uko wifata ku kintu kanaka kikugezeho, uko witwara, imyitwarire, imyifatire. Amen. Haleluya. Ni ikintu umuntu wese afite, Imana yamuremanye ariko atibuka ko agifite n'intwaro n'ingabo ngo agikoreho mu gihe gikenewe, aba ari cyo ashyira imbere kimutambutse hariya kuhava. Amen. Imana ishimwe. Reka nguhe ikizami cyangwa akitozo gato. Tekereza ku muntu, abantu batatu cyangwa umwe cyangwa bane ukunda, ukunda wumva unezererwa, wumva ushima kuriya kuriya yaba uzi mama, yaba papa, yaba uwo ari we wese, yaba uwo mukorana, yaba uwo muturanye. Shakira mu mutima wawe baze ngo kanaka ni wowe n'umutima wawe, babiri batatu wumva unezerewe, wumva ushima ariya. Noneho komeza ukore umutima wawe n'ibitekerezo, umbwire bisaba ko wagura ikintu ntibibwire, ariko umbwire abo bantu cyangwa uwo muntu umukundira iki, umushimira iki. Ibintu bibiri bitatu wamushimira ni ibihe, cyangwa kimwe wakumva umushimira byangombwa cyane dukeneye ni bidukora bitureba bikenewe umuntu yakwifuza ni attitude, ni myitwarire, ni imiterere. Imana ishimwe cyane. Amen. Rero urumva ko ibibazo bishubije ni amagambo yose ajyana kuri icyo kintu cy'imyitwarire, cy'imiterere, cy'imimerere y'umuntu. Amen. Rero imyitwarire, imimerere, attitude yasenya cyangwa yakubaha,
senya uruganda ahukora yasenya entreprise ukora mu imyitwarire yawe cyangwa yanguro yasenya itorero imyitwarire attitude cyangwa yanduma amen icyiza rero kiri muri iyo ngingo ni uko mu buzima umuntu wese afite ubushobozi n'uburenganzira bwo guhitamo kugira imyitwarire kugira imiterere kugira attitude nziza ikintu si byo ni bwo butunzi ufite mu yandi magambo haleluya ibintu bitubaho biturutse hanze yacu bifite icyo bikora ariko ariko igifite icyo bidukoraho gikomeye kurusha igituruka hanze ni ibiguturukamo wowe atiti uko ubisubiza uko ubyifatamo uko ubigenza ubu rero icyo turiho ndashaka guhishurirwe imana guhishurire ubutunzi bubitse muri wowe aho ugomba gukoresha amen ni ubutunzi bukomeye kuko ufite uburenganzira bwo guhitamo iki kiriya sinzi amen hari ibyo utahindura ariko ibyinshi wabihindura ukagira ubuzima burimo umunezero haleluya muyandi magambo ubuzima ni tugeranye n'intanga intanga ya kinyarwanda ifite imirya myinshi hari imirya iri aho ariko muri iyo mirya yose hari uwo wakoraho ugahinduka byinshi cyane uwo murya wakoraho ni atiti ni imyitwa ubuzima bwawe bwubatswe n'ibyo kudatwese kuri ayilandi ayilandi yari ari kimwe kinyarwanda kudatwe mu kanwa ka wenyine ibintu bizagiza bigusanga abo mukorana abari abagusumba abusumba abana umugabo wawe abaturanyi iki haleluya ntabwo utuye mu kanwa ka wenyine ugomba rero kumenya ko ubuzima bwawe aho bwubake 90% si ibigusanga ahubwo ni ibikuvamo gusubiza imbere buriya ushobora guhagarika umuryango mwese nkajya mba mukuru mwinshi azivuga akarigaragara hano nje mu masaha atatu saa mbiri nzi ko benshi bafatanyije guhagarara hano kinjira wambaye inama buriya nawe yakwinjira urenganura wambaye inama buriya nawe akinjira umuntu wese winjiye aha aba anamukinguje uraje kuko wambaye inama reka nkubwire muri mwebwe hari abatakurikira umunsi wose hari uwaza yagera akicara mu ntebe agakomanga mugenzi we atubwira ngo zemeze mbiye ese nawe yabikubwira buriya se ari ntakiki buriya se aribaza ko ese ni umugabo wanjye wawe waguriye imyenda cyangwa umwenya bambaye neza n'abatambaye neza isikiwe urumva ubwo akaba akongeje ni batatu babiganireho ntabwo bari gukurya hari unduza akicara kagame kugira ngo uriya mugabo ugiye akubere iki ariko atanagura imyenda se cyangwa ukatanga umumodo nko muri kigali tuzibaza abantu bambaye neza n'abatambaye neza jinyora ntacyo bimubwiye akicara ntibigire icyo bimubwira wanabimubaza nimugoroba ugasanga atakibyibuka akicara agakurikira akiga hari undi waza kagapoze babaha akegeranya abandi badamucuma akababwira uzi ibyo pasitori ndamubwiye ese nawe yabikubye njyewe aha ibi urumva ati
uko wifata kuki yenda ubwo butwizwa wari menye ukira attitude nziza ukira imyifatire n'imyitwarire myiza ntiyemera ko ibintu byo hanze bimukora araza akicara nkomeje urwo rugero ise biriya batanyandika batandika abana banjye batazi amafaranga nkorera cyangwa niba mpinga nkagurisha imyaka yajya muri ibyo buryo ko nambaye neza cyangwa nabi biriya bikujya babikira ese biriya ni iki reka ni ko nakugeze ngo wambaye nabi ntabikore iki icyo wagukorera cyangwa ngombwa nuko icyo uri bugikorere ariko byabivuze byamaze gusohoka si byose kwa muganga ushobora kugenda bakubwira ngo urarwaye indwara yagiye ntacyo wabikorera ariko icyo wabikorera ibyo bifite icumi sinzi n'ubuntu n'ibyo bigero natanga murabiza hanze nk'umukobwa umukobwa mu kinyarwanda karita y'ikinyarwanda n'ibiki n'ibiki umukobwa wabyariye muhira ni isoni isoni ku muryango ni isoni kuri we ni iki hari umukobwa wabyarira imuhira iwawe n'urugo we ntacyo yabihinduraho icyo ni rya cumi ku ijana kiri bituruka hanze ni gusa ariko mirongo cyenda ku ijana y'icyo kibazo iraturuka kuri we cyangwa arabona ati kuke byabaye byabaye reka mbere umwana wanjye nshaka uburyo nabwira abantu bo mu muryango koko ko nakoze amakosa ariko barafashe turebe umwana kandi isubire mu ishuri ageze amashuri yanjye kubera ibintu ubuzima bugakomeza si byose ubuzima bugakomeza hari undi wagenda akavuga ati birarangiye ibintu bibayeho aho nzajya nca hose bazajya bantunga intoki bazajya bavuga ubusenzi acaye yakwicara mu ishuri asi yagira imana gusubira mu ishuri ntiyongere gutsinda agahora ati ubuzima bukagenda ubuzima haleluya ikimubayeho haleluya wumve neza ikimubayeho ntigiturutse kuko yabyaye kirwa ikimubayeho giturutse ku buryo we yifashe uburyo bwe uburyo we yabyakira iyo rero cyo kugira ngo ubuzima turimo bwubakiwe kuri imyitwarire imiterere imyifu ntabwo ishingiye haleluya ku mafaranga ntabwo ishingiye ku bintu amashuri menshi wize ntabwo ishingiye yubakiye hari umuntu hari umuntu nari ufite ntakiriho umukuru wacu umwe yabaga hanze ntabwo ari duhuje ba mama ariko bararerana cyane ku buryo abantu bazi ko ari umukuru wanjye yabaga mu Busuwisi ndimo njya kumusura twicaye ku ibaraza kandi yari umuntu ukomeye wize w'umwarimu wa univerisite hariya yo mu Busuwisi urumva nawe yari umuntu ukomeye ndetse yaranahagaze ku munyamashuri muri za segonderi ariko twicaye barambika mu myaka yashize imyaka myiza ari turaba nyinshi tuganira arambwira ngo urebe ukuntu umeze sitarato urebe ukuntu banyuba hano mu Busuwisi urebe ukuntu umugabo abantu bambaza ibinini bashiki ngira gute hano uriya mukuru wacu ari umuzehe ubona cyane bafite imyaka mirongo icyenda n'ibiri ariko uriya mukuru wacu ni we wagize ubu ntabwo yavuye y'ishuri
yabyo rero ni uko ufite uburenganzira bwo kugisha ni wowe nawe ugufasha nawe ugubizaho nawe ugukubwira ngo bigire utya cyangwa bigire utya cyangwa ntubigire utya oya ni wowe rero hari ibidushyikira tudashobora kugira icyo dukorera nk'uwo mukobwa wabyari nyira watwaye nta kinyagukorera kimwe ibyo byarabaye ni 10% ariko 99% y'ubuzima bwe buraturuka mu buryo asubiza ibyo kandi biraturuka mu guhitamo kuko nta wamubwira ngo ukomeze ishuri cyangwa urinde iki cyangwa gukomera gutya amen hari ikiriho cyumvikana attitude rero ubutunzi bwacu bamwe gutekereza ku bantu bamwe na bamwe amen hari umuntu twagize umurimo wo kubaho niwe famu niwe watangiye yewe ni nawe yanzanye kubakiza nari umuntu w'igifaransa byinshi n'ibiki bityo ntabwo najya mu kabari nkavuga igifaransa nyine buri wese bagacecekera arankurikirana kandi nabyo ubyumve akaryoshye arankurikirana biramunanira munahinduke arambwira ngo nzamukorera arambwira ngo mwese mwakubwira ko wowe uzi igifaransa yega banzi icyongereza wambabariye kukandikisha igifaransa mbega nabagize imana mbonye uvuga igifaransa iyo wabonye nkajya mbona uriya nongere uriya mushenzi njye nakimwigisha ndatangira ndamwigisha mwigisha igifaransa nyine uriya niyo uzi kwigisha ntiratangira ijambo irya ryo bigeze hagati bimaze nk'aho hari ukwezi kutarashaka dore ko mbara akandi gatabo nkunda ngo wazazanye ngo nzakaza atari kwigisha ndavuga ni agafaransa kanditse mu gifaransa nta gitabo cy'igifaransa ntasoma kandi akurikije uzakiza azana agatabo gatukura gatuma yigishiriza nyamugisha igifaransa iri mbere iri komplema irarabara sasa madamu birashikije we wazi wigisha nshya yarambeye imayi yarambeye ako gatabo kari bibiliya isezerano asomesha bibiliya nazi ko ndiho soma bibiliya yari inzapfa ataramenya no kuvuga ku ijuru kuko icyo yashakaga kwari kumufata urumva anzana gutyo kugakiza nyine ibindi bintu nawe ariko icyo yashakaga uwo mugabo ntabwo nta muntu umwibuka kubw'imodoka nta muntu umwibuka kubw'imyenda nta muntu umwibuka kubw'amafaranga yamuhaye cyangwa inzu yaba yarubakiye oya twese tumwibuka kubera imyitwarire umwe reka mbere yitabye imana gutyo ntitumwibuka tukanamurwaje yazize iriya ndege yigeze kugwa mu misozi yo muri kongo mu minembe hapfamo abapasiteri benshi bo nawe yaragenda muri ariko amaze gupfa umuntu wese kugenda ari mu buyobozi nyine ariko n'ubundi magare mu itorero ariko abantu benshi baza kumva ibibazo twagize amaze gupfa ni uko umuntu wese n'umupurante n'umusinzi n'umuzamu n'umukozi wo mu wese yaje agakubwira nk'iyi yari inshuti yanjye buriya apfuye hari amabanga nari mfitanye nawe wari agasa nkabwira ngo wowe ni ukora uzaze kubibaza kandi nari ari umuzamu wawe agasa nkabwira ngo genda mbizi tekereza umuntu kuva ku bakuru kugira ngo nange ibyo rero ambwira nange aho nyamuka ntaho umuntu yakundaga nkanjye twagera ku mushoferi umushoferi
kukwarusha mwizi. Kanda mkugami mfanyo kukiti. Asa nao ya kakushikuza ya kubana kukule kuli upitamu. Ili nukye lidapa. Uwe mkikore kanda ya ata zano. Ata kujana nao mwiki mwili baki mwizu ze sheka. Tetelezi kuhumu. Yoni atiti. Kukoni kutunzi. Kubiri mumi, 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 k
Cya kimite imyitwarire imyifatire imikorere
ibishingiye ku mafaranga ufite, ibishingiye ku muryango ufite, ntabwo igitangaza, ibishingiye oya, wowe n'ubwenge bwe. Umuntu umwe rero yarwaye umwana. Umwana yarwaye, umugabo arasenga, umwana yarwaye, isa arasenga, biranga, arasenga, biranga, arasenga, biranga, arangiza, ajya imbere y'Imana. Isi we, nta n'ubwo ameze. Wa mwana urabizi ukuntu ukuze. Iyi ni wowe warurwaje umwana. Yewe ushobora kugukiza. Nari gutinda umuntu kuba ntimukishije. Uzi ukuntu dukundana, uzi ukuntu dukunda. Yishyire mu mwanya wawe, niba ari wowe warurwaje umwana, ari njyewe ufite umuti. Nari kugenda gute. Nari gufata igihe cyose. Kubumva atitude, imyifatire, imyitwarire. Umwe yavuga ati, Imana irananiye, Imana idasubiza, ni Imana igoye, ni Imana hariya yanze itakinda, bivuyemo wa mwana ntakunda gutera mu mwana. Ariko we yateye intambwe kubera yaraza uko amera nk'imirimo. Reka Imana yagize ubworera mu gihugu. Ntimujye kubindega ngo pasiteri yavuze ngo umwana yagize ubworera. Haleluya. Imana umwana yahisakiye. Ariko kumva ikintu ndoma. Ntabwo ntarebera minisitiri we. Ariko wumve imyitwarire, imyifatire. Hari ibituzu, ibituzungutse birahari, ibizaba. Ntacyo twabikorera. Ariko ibyo bintu bituzungutse. Tudafite icyo dukorera ku buzima bwacu ni nk'icumi ku ijana. Uburyo ufungura kurya ntabwo bisaba amafaranga menshi, ntibisaba iki, birasaba ibintu kubyishyiramo. Uburyo wifata mu bantu benshi, uburyo utegura inzu yawe, uburyo abana bawe bameze muhira. Hari ahantu ujya muri famiye iri impanuro byo nawe. Hari ahantu ujya mu ngo wagira baguha fanta abana bakaba bagushikuje. Nawe ukabareba wowe w'umumama, reka tujye abamama no kubavuga ibyo kurenganura ni iki? Ni famiye, ni ingo ziracyari zawe. Byose ugasanga abantu, aba bana ni ko bambaye, barananiye. Bakubwira umushyitsi, urumva ibyo mu bireba. Cyangwa ukagira urugo uzanye abashyitsi ngo ni abantu bisenga nawe, abantu bumva ibyiza gute, ni ko Yesu abishaka. Ibyo bisenga, ibyo birasenga cyane cyane mu bihe by'abantu baba bapasiteri. Ni ukuvuga ngo kuko ndi umuntu w'Imana, abantu bose babona ni wenda mu muzi waba adafite porogaramu, adafite gahunda. Niba utuye i Kigali ari umwana uje, ni uko mwemeranyije ko aje ukazamucumbikira kugira ngo yige, ubwo ni gahunda nziza. Ariko iriya akaza kuwawe, ubundi akaza, ugasanga abantu baragerekeranye, ugasanga iki? Ibyo ntabwo ari iby'Imana. Ntabwo biri gute. Ibintu ndabivugaho vuba vuba. Ibintu byo kutabimuhira kuri umumama, ubimuhira amakwe yose wayatashye, ibiriyo aho biri ni wowe wagira uruhare. Iyo ibintu byabaye habaye diporome urahari, ntuboneke umuhira kuri uru rukore, uri umukristo n'umuntu w'Imana, ugomba gufasha. Fasha ahantu hose, ahantu hose, ahantu hose. Hari abantu ugenda, wajya ahantu umuntu yapfuye ukamusanga, wajya ahari mariyaje ukamusanga, wajya ahari ikizi ahantu habaye ikintu hose ukabona ibyo ntabwo ari byiza. Ibyo byose birajyana n'ibyo twatangiriyeho. Haleluya. Ikindi kintu cyo gusabiriza, ntukajye usabiriza kuri umuntu w'Imana, ntukajye uba umutwaro w'abantu, ahubwo ujye umugisha. Amen. Iyo uhise
Imana kuhanga. Hallelujah. Amen. Imana Imana Amen. Imana iyo igitangira kwikubisha Imana isoko yayo ikama iva mu isoko yayo ikaguhereza Imana iyo iguhereje iba ishaka ko nawe uhereza ubuntu ushaka no kuita iposhi kuko uko wayatanze kandi mu isoko y'Imana igiha irongera ikama nawe ukareba ukongera ugahereza ukwereza Imana nayo ukomeza uhereza ukwereza Imana nayo ikongera kuko umufuko w'Imana umufuko w'Imana ni ibirayi ariko ibitegereje ko ufitura ngo ibone umwanya aho ikorera ibyaha yongereza iyo ni principe bwa Imana ushaka ubyemera ushaka iyo kubyemera Imana ishimwe rero ni uko bimeze ikindi abakozi nibasuzuma ni umuntu Imana iba yaraguhaye kugira ngo mufatanye usibye noneho n'ibyo ngibyo ibyo Imana ikubishyire ku ruhande ariko si byo ari ugutuza umuntu umenye icyo uri burye umuntu usigara n'abantu bawe umuntu ufata ni we wabyirira we amasaha ibirayi ibishyimbo ni we wenyine wabyirira nda ugomba no kugufata neza kubera icyo mbere ibyo rero bibabwira ni ku buzima busanzwe ariko uragenda ukoreba uramuka basanga areba kuko kwera yicaye nko muri salo gato yareba televiziyo n'abashaka arebamo gato ukamutuka saburiya we cyakwinjira hano we rero nabyo abakozi bo mu rugo rero iyo tatuwaje iri mu mutwe wawe uyivane ushyiremo izindi udasa ugire informasiyo nziza unezerewe ubuzima turimo unezerewe urugendo ntuzikajye unezerewe haleluya gira atitude y'umunezero gira imyitwarire y'ubuzima yo koroshya ubuzima amen ari ubwawe ari ubw'abandi si ukuba wabonye amafaranga cyangwa wagize uti oya ibibazo byo bizabaho ushobora kurwara ushobora kurwaza ushobora gucuruza ugahomba ariko byose ni ibiza tugomba kugira icyo tubikorera Imana ishimwe cyane amen ugire foromasiyo nziza ugire foromasiyo nziza iragira porogaramu unezererwe kugenda ujye unezererwa inzira urimo ntunezererwe niba uri umunyeshuri unezererwe kuri uyu munyeshuri ntumvire ngo nzanezererwa nabonye diporome oya utayigezeho icyo gihe cyose uzaba ufunze amaso ushimirije iyo ndiga oya nezerewe urugendo nugira niba ujya ntabwo uzabizana ushaka ariko ntibikubuze kunezerewe mwiza nzanezerewe kuko umaze kubyara abana nzanezerewe kuko abana bato bageze bagira segonderi nzanezerwa nuko inzu twubakara yuzuye itaruzura zishobora kunezerwa ibyo byose ni ibibeshyo bya satani nezererwa mu rugendo
If you do see me, yeah, you have a plate. Attitude. Attitude. Amen.
Amen. Thank you.